Muraho neza, ndabaramukije. Kandi ubu nonaha tuvuye Giraffe Center, turi Nairobi. Twari twagiye kureba giraffe, tuvuyeyo twazigaburiye, twishimye, twaryohewe. Ni ahantu heza nawe ushobora kuza ugatembera, ugatemberana abana, ukabereka n'abavandimwe bose, mukaza mukaryoherwa. Ni ahantu heza rero, namwe ntimuzabure, muzaze, mujye muza mwirebere, muzaze murebe ibyiza bitatse Nairobi. Naho ni heza. Aha hose mureba, iri ryose ni ishyamba, ni ishyamba ririmo ibisimba, ariko hano bahubakiye kugira ngo mujye muza basure giraffe. Urumva ubwo rero twaje n'abana, twari twaje mu gitondo, twari twapanze kuza uyu munsi. Hari n'amafu meza, nta mvura yigeze igwa, tumeze neza. Muri make twaryohewe. Urumva, so hari giraffe mureba, iya mbere twagezeho batubwiye ko ari ikigabo, yari ibyibushye, isa neza. Iya kabiri yari ingore. Ati iya kabiri ni ingore, murabyumva gute? Noneho iyo ngore yari itwite, sinzi niba babyita gutwitara, wanzi ari ugutwita. Yari itwite, ariko nayo igira amahane, uyegereye cyane ishobora kuguterera hejuru. Ariko iriya yindi y'ingabo yo ntago yagutera hejuru, yo iritonda cyane, ni inyana nyiza, ni inyana nyiza. Ubwo hano twahuriye abantu benshi, twari turi ku murongo. Bro, it's okay. Hano abantu baba baje kwishima, kwishimana n'imiryango. Umunsi ukeneye kuzaho wose waza ukishima, niko byari bimeze. Ewa, natwe twaryohewe, twabonye n'ingore. Harya nabivuze? Twabonye giraffe y'ingore itwite. Ni imwe se? Zari zibiri, iri hafi kubyara. Mana we, giraffe zifite amaguru maremare, mwarabibonye? Amaboko ni maremare n'amaguru ni maremare. Twageze n'aho batwereka amagufwa yayo n'urwasaya. Urumva urwasaya rwa giraffe, ifite urwasaya rurerure, ifite ukuguru kurekure. Ego mwami Yesu, biriya bintu bibaho we! So hari twagiye mu nzu y'amateka y'ibisimba nyine ya giraffe, baratwereka, batwereka uwo umutwe wayo, urwasaya rwayo, amaguru yayo ukuntu ameze. Harimo n'amagufwa ya sakabaka, hari amababa, sorry, hakabamo n'amagufwa ya ingurube zo mu ishyamba. Ingurube zo mu ishyamba nazo zirahari. Ewa, twishimye, twaryohewe man. Namwe ndabifuriza kuzaza hano mukareba uko bimeze, mugasura, mujye musura ibisimba, murebe ukuntu ibisimba bimeze, murebe abantu, ibisimba tubana nabyo muri iyi si uko byifashe. Ni ibintu byiza cyane, ni ibintu byiza cyane ntashobora kubabwira. Abana banjye rero bakunda n'ibisimba, nibo baba bambwiye ngo tujyane. Sawa, so turabashimiye cyane, mukomeze mudukurikirane. Nzagenda mbereka ibintu byinshi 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 bitandukanye, byinshi cyane bitandukanye, nzagenda mbibere. Nta rungu muzagira kuri YouTube cyano, aka gacano kanjye, ntabwo muzagira irungu, muzajya mukomeza muryoherwa. Tuzabashakira ibisetsa. Uyu mwana rero nawe arasetsa, avuga ikinyarwanda cyinshi. Vuga ikinyarwanda man. Witwa nde? Witwa nde? Witwa nde? Nitwa Hiratse. Ni gute wabonye hano hantu hameze gute? Ameze neza. Come. Uyu nawe yitwa Prince. Ndashaka kumubaza, Prince, how are you? I'm good. Aha, wabibonye gute hano muri Giraffe Center? Ameze neza cyane. Wishimye? Ego. Cyane? Uzagaruka? Ego, of course. Vuga nyine ikinyarwanda cyose. Nzagaruka. Bwira bariya bantu nabo bazaze harebe. Nange muzaze, aha hantu ni heza cyane. Aba ni abana banjye. Uyu ni umukuru yitwa Prince, uyu ni umuto yitwa Toussaint. So turabashimiye cyane, mukomeze mukurikirane icano. Ni ukuri nzajya mbashimisha, nzajya mbaha ibintu byiza, muzishima, ntabwo muzagira irungu. Merci beaucoup, ciao.